Chantal Nyirakinyana, ndubatse mfite abana 5. Rero twatangiye hano ari itorero, hanyuma tuhageze dusanga hari ibintu bibi. Mbere yuko dutangira itorero tuhasanga hugarizwa n'utubari n'ubusinzi ndetse n'ibindi byose. Niho havuye rero yerekwa rivuga ngo aba bantu wabahuza umuntu akabasanga akabegera akabazana mu nzu y'Imana, ndetse yarangiza akabigisha gukora bakoresha amaboko yabo. Aho rero niho havuye igitekerezo. Twatangiye turi abadamu 50, barasoza twatangiriye ku mashini, ubu barakora n'abantu bameze neza ndetse batunze n'ingo zabo. Ibyo byose rero turabishimira Imana. Aho niho havuye igitekerezo kuko kano gace usanga ari agace kari inyuma cyane mu buryo bw'iterambere ndetse n'uburyo bwinshi bwo kuba abantu bakora ibikorwa bitari byiza. Aho rero niho twatangiriye dukora kino gikorwa. Ubu ngubu tumaze guhugura abagore abangaba babaye bagiye kuba 105. Bahoze mu mwuga w'uburaya, mu buraya, mu businzi, mu bujura, ibintu byinshi cyane. Rero kuri uyu munsi wa none abari burangize na abantu 108. Ibyo byose ndabishimira Imana.